Zinaanza kukazi matese na umama nani nchamu twino zanzinu zigize ariko ubwo mbonye akazi kandi ibintu nari njamo ntaho byakira vuba ubwo nzagaruka kubigirisha ubundi munsi mbona atanakoze bagahari ubwo ikindi gihe nangije gukorera icyo kiraga mu rugo ni iki se hari ikintu nahakanye naza gushidikanya ariko ubu nagihakanye burundu bavuze ngo imbwa zahunze ariko ntizirahunga zose hari izigihari muvugire hasigaye imbwa nkuru kandi ko zirambwe mu mpico kunywa nimba umva akagera ejo nateye umukobwa umutumba ndambwira ngo niyo yoshaka kuja kuri toilette ni umusozi akanyaho ariko ubwo gahunda z'ubukwe zijemo etaje zawe ndari kuyawe waragize ndetse n'ubwana ntabwo ari yo da ubundi ko ari igisilamu ndetse gufasha umusaza umeze neza ashaka gutazana kugura sibyo uvuze ngo iki gatatu cha wambaye n'ibyo abaganga ma uzi ko koko utari uri gukina yesuka bifite nibyo byo gupomba se mbaye mugabo yewe koko suri umuntu ntuza y'intuza mu by'intuza uragize waba uri umuganga usuka cyangwa wimbwira urakomeje uyaza yakamenya zacu aje nk'iyi cyane umuganga neza neza umuganga iby'imyaka se kugira ngo umutima gutera umuti bigizwe abantu gusura mudodo yende ha cyangwa kwisilamuza ntabwo tugisabuza basohoje kunyere ibyo yaje mu ishuri none rero ntabwo uzaza mu bukwe iwacu udasiramuye ntabwo uzaza mu bukwe bw'iwacu udasiramuye ni miliyoni mwa bahitamo umusilamu uzaza umeze neza ibyo binari nkawe babibwira tangira akazi ko ntuza twinjiye bana mletero itwaye ziki cyane kwizira ngo ikwira batiramuye muganga mbese koko mujahi ivi ntabwo kuba umuntu atari yagira
araza kuza kudufasha ndabizi yuko none ishoboka iyo umuntu ataragira ikintu akora yumva biba bigikomeye gusa bishoboka ari gushaka ngo abakobwa ngo bo kujajararana nabo uwo mwami bamuzanira intuza atega moto umwami atega umwami atega moto umwami we muri Kongo ubwo byashoboka oya ari wo muri Kenya barampamagara bati cyane tuye ija muri Kenya ngeze muri Kenya noneho abanyakenya barambwira bati ntaho ndisilamuza ndakuvuga ngo ntaho ndisilamuza ariko mubaga muri gusilamura abantu ntabwo wabyumvise ibyo navuze yinjiza nyine yinjireje uko ndabyibonera gira turebe murashaka fasha hano kubasiriye gira kumana uri no kubesha mfite ubwoba ntabwo biryana tumwere ukuntu tubumara icana ariko kuva mvuze ngo gashirira amenyo uri amenyo ni mabi reba ibintu bituma urya buri kanya kuko tutagafite noneho uvuze kuri icyo kintu ejo bundi umugore yaramamagaye rero ubandise bwacu noneho ndamwandika witonde tubanze tuvugane naba musare dore nkwereke ubanza witonde nikurusa mu gitondo Yona ubanze mumuve ndagaruka hano arinda Yona Imana yaramubwiye ngo ugende uje kuburira abantu b'inini bave mu busambanyi tegera nyawe tukoze ku busambanyi uranezerwa tuzatuma data komeza ububande bwawe azamuye kariya kantu ndibuka yaraduhaye inzoga twe dukunda amata uranuva urasubira guseka ntagusekeje ndagukubita urayibona ndayegetse ntayamazi noneho icyo nanibabwiye Yona bakimara kumubwira ngo ugende uje kuburira abantu banzuze wowe sha wowe wasakuje wowe uzitsinda inyange Yona bakimara kumubwira arakata ntiyagenda iyo bamutumye wahibutse wa ko ndumva bamutumye itarushishi ngo barangize kumutumye itarushishi arakata ntiyajayo kubera amatwi mabi namwe ko ndababona ariko Yona aragenda yika hasi ku nyanja ku musenyi kubera kutumva namwe ko ndabareba impamvu mudahaye mwumva murabanga Yona ngo aragenda amaze kugera ku nyanja neza ku musenyi bijanga ziravuga ngo uzi ku nyanja aho yirukiye nihe inyanja sindibuka aho Yona yamanuke ntuhazi yamanuke ndambo za Canada banzuze yamanukiye mu nyanja hariya muri Canada bijanga ngo zamaze vuga ngo wisinde
Usibye fudu zari mu Cyongereza ibaze gano noyo zimanukira ko muri Tanzania hano mu Baswahili aba bandi tunamandaga rero namwe icyo nshaka kubabwira ubanze muzibe dukomeze mu twari ejo bundi mbwira umugore ati noneho simfite ifaranga ziki zo kwishura inzoga namoye ntabwo kandi wero sinzi mu inzoga muri cyo kwishura ndababwira nti noneho ifaranga zo kwishura none ga nohereza ndamwandikira noneho umugore arabyumva arambaza ati se byagenze gute n'icyo wakoze noneho ngo ndebe kumusobanurira birangora arampamagara kuri telefone naho kumbe ni ifaranga nigufite ugafata ifaranga reka mvuga kakaba oya ufite akahe kandi sinokabura ejo bundi ninjiye muri farumasi ibyo nagiye kuvugura bikase nta kibazo turabikatura nyuma ejo bundi ninjiye muri farumasi ngiye kugura ibinini nsangamo udukingirizo ko muranumva ko ndaba mufite igihanga ndacishamo ingogoro ziriya nzoga ni izawe waje bushikare nagukubise urusha uba wakubenze nuko ejo bundi ninjiye muri farumasi nsangamo inzoga kandi nsangamo udukingirizo nsangamo agakingirizo kitwa gasitoroberi ukukose nsangamo akandi kitwa manguri ntashya niko kuvuga kuba kaza wumva nsangamo kitwa epo tuzobafata twitonze noneho mbaza uwo mugore se kumva mbona sitoroberi uwo mwanyine iki nabaze nta kinyanga ufitemo k'abakirisitu baduha tw'inyanga ntiyasinga mu nzoga no mu inzoga ndetse inkabahe bayita akabari aho no cyangwa se noneho gatonde gato iyi sitade nawe kubita umutwe avunika se iyi ni imbushiga yamurize gutya iyi ni imbushiga tubane amateraniro soko ni umushiru umwe ivugire amategeko ngiye kugura uretse si ukuvuga ngo urahaguruka urasubira guhaguruka niko n'uwo kwanda uri uwo kwandisha ariko umugabo se wari watagenze yifashe ubundi iyo ni imbushiga dusaba afite amazuru n'ikayo kwanda ibyo kwaserukiza uri uwo kwandisha afite amacunga n'ikayo kwa rese hari ikintu nahakanye naza gushidikanya ariko ubu nagihakanye burundu bavuze ngo imbwa zahunze ariko ntizirahunga zose hari izigihari ivugire hasigaye imbwa nkuru kandi ko zirambuye mu mpico kunywa nimba umva akagera ejo bundi nateye umukobwa umutumba ndabwira ngo niyo ushaka kuja kuri toilette ni umusozi akanyaho ariko nkawe w'umugabo ndaye mvuga amavuga agomba amashi kiza mana yanje tabara niwe umena amajiga abanzi banje abagabo nkabakura amenyo kurondegera watuje usubi ubwire gutya uranditse kandi ntonge haguruka utere hareruye ntabwo nabishobora
jiripizi ni ikigati nakaye gace icyuma kimasa nawe suka ni satani kurimo Yesu wabwiye Petero aramubwira ngo biva nyuma satani ariko noneho urankikije wabwo mbereko umurangitana gito satani yamwaretse si satani gusa satani noneho hari ukuntu reka mvuge mu giswahili uwacu azabasobanurira